byuka nirukanka imihanda nsaba ati nyagasani mfashe irya none simpure na polisi dore yuko ntarasikaga n'ibyo kurya by'uyu munsi makuru ya rokore nkuru ndebe ko mbasha gufeya naje nkurikiye igikundi cy'amaniga none nisanze hari ndimuka andateka ndi mukaga nabaye igicibwa mu miryango kubera imyitwarire mfite uwama amahirwe yo kuva muri ubu buzima nagira inama urubyiruko kuko imihanda si myiza broske kwirukanka na polisi nabigize umwuga ahindura ivugiye abanyerondo tipati po murayifata iyo ni ya marine dore ndaro w'igikundiro nyuma ndararuka nisanga ndari biraro nabaye murara mbere kiri by'abandi nazi ko bihana aho nyuze banyitigegera gusa ngerageza kujya mbere nubwo ubuzima bukimbereye murandurira nk'umuravumba aho nifuzaga kuba kibamba mana mba hafi muri buzimu ngarurimo ve kuri feeling zifara umure kuri mugo ndeke kugorana na poli warahi ndambiwe gereza ndambiwe kugerageza ndambiwe kuyimagerage singikeneye kugera ku muryango ngo bafunge ngo dore ni ry'abandi mwiye kuba mu bandi I need respect both itire kuko ari byo bikwiye pene makena yo man. Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Frizone wowe dukurikira umunsi ku munsi ni ya channel yanyu ibagezaho ibiganiro by'ubwenge, ibiganiro by'imyidagaduro, ibiganiro bya politiki, ibiganiro bya kubaka umunsi ku munsi. Twongeye kubaha ikaze tubazaniye uyu munsi abatumirwa ewana na abatumirwa twize kubazanira barenze bakubita amafro ewana mu gihe muremera murayamanika. Twanayibonye muri comment ko mwajyarije kutugaragariza uburyo mwabonye ikiganiro twabagejejeho cy'abahanzi noneho twabagarurira abahanzi turi kubazanira barabemeza noneho uyu munsi tugiye kubaha umwanya noneho bisanzure babahe ibyo babateganyirije babahaye ingoma nyinshi zirenze ubu noneho nibwo mugiye kubabona neza bagiye kubereka noneho n'ingoma zindi bagiye kubagerezaho mu minsi ya vuba cyane. Bafite imizigo myinshi muri studio ewana we icyo gusaba gusa umunota ku munota nta gusimbutsa video no kwirira witonde kugira ngo utagira ibintu bigucika kwaba n'abahanzi barenze cyane wenda ushobora gusanga utabazi muri industry yo mu Rwanda cyane ku rwego rwo hejuru ariko nabo bararenze bagakubigaragariza. Tubahaye ikaze turi kumwe nandi tumanze mwibwira abantu hano turi nka Spy ariko buri wese abafite izina abarizwaho cye ni Pen Makena. Pen Makena tuguhaye ikaze. Asante murakoze. Hari n'undi muji urenze byatari we yize kuba kubita pro wenda G Makena ntabwo yari ahari bushize ariko uyu munsi ndahabaye ariko uyu munsi yitabira yagize imbogamizi zituma ataboneka. Hari project zo muri studio yarimo adutegurira zirenze byatari niyo mpamvu atabashe kwita aboneka ku buryo bworoshye ariko hano hari n'undi nawe urenze byatari nabasaba ko yabanza akabaha izina ryo kugira ngo aributse kuko ubushize yarabibwiye. hagiye kugwa imvura ngasaba icumbi kwa Nowa ndayifungira agashinyo namanuye n'akarido n'umuhungu wa Nyandateka uturuka muri Spy. Ewana welcome Nyandateka, welcome Spy, welcome ewana munarenze byatare ko ewana giye gushize mwaranyemeje niyo mpamvu twarakoze n'umuntu ntitwatandukana bitewe n'ukuntu nabonye muri abahanga muri abantu mufite vasi ziri hejuru byatare ku buryo umuntu wumvise yumva ko mufite muri industry ya music yo mu Rwanda mufite umwihariko wanyu utandukanye n'abandi bantu dusanzwe tumenyereye yaba muri vasi mu buryo mwandika mu buryo muflowingamo mu buryo mugena muri beat abantu bumva harimo itandukaniro rikomeye cyane. Yego tubahaye ikaze rero turabutsa abantu mukurikiye Afrizone utarakora subscribe wibuke kuyikora kuko ni channel bagezaho ibintu byinshi bitandukanye kereka wenda utabasha uyigezeho uyu munsi ariko ni channel bagezaho amakuru menshi atandukanye y'imyidagaduro amakuru agiye atandukanye. Yego turabashimiye rero twakire Undertaker rero ariko mbere kubakira tugiye kubanza buri umwe abanza bakubita akantu kabinjiza muri game kugira ngo banze mumenye abo turi kumwe baribo. Nyuma y'amazina none tubanze tumenye ati abantu noneho music yabo ikore rwego. Tugiye kubanza duhere ku mugabo ufite akagofero ka orange abanda bakuzeho imirongo banze mwumva uko bimeze hari mwari mwiso wunyura wozungusa nkemera
gusa uyu munsi sindi bunyagizwe cyenyine ntumbone gutya ngo namborewe sindi bwibagizwe insinga ndazikomanya nta by'amasiriko ndasunika gake sindi butumuta udatakamba wambaza ab'imbere ndaba ndi kunyonga unyongera unyongera ibyiza wanjye ne ereka amakena nashe nyine we urumva naba basogongeje cyane kumva babita sindi buhweme yego mirenze cyane ku bakunzi bayikunze inshallah n'ubushize sindi buheme buriya ni indirimbo mwadukubitiye hano ivumbi riratumuka byatari wenda ku bantu batabashije kureba interview yabo ya mbere ya interview ifite ibice bigera kuri 4 twakoze twari koze kugira ngo tuyikatamo ibice 4 kugira ngo umuntu ajye yireba anayirangiza abone uko atangira kandi uko ni ikiganiro cyari kirenze cyane kukibaho kiri full byabaga bigoye kubera ukuntu cyabaga kirenze rero barabakubiteho agace kamwe kuri sindi buheme andateka nawe tugiye kumusaba nawe mu ngoma bafite nyinshi nawe areba kandi kantu bakubita mbere yo kwinjira muri game nanone ngo ni babahungu baje bakenewe ni babandi bakora ibikorwa mukemera ni babasizi babahanzi buriteka babahereza ibikorwa nyabyo ni babandi batabapfunyikira babahereza ukuri ese abo ngabo ni bande bite supayi kubera yuko bararenze muri ibi bikorwa baje nk'abahanzi ntabwo baje bafite indirimbo nyinshi bagiye bashyira hanze utazi channel yabo bakoreraho usimbukire kuri Spy Rwanda ari channel bita Spy Rwanda niho uzanga ibihangano byabo indirimbo nyinshi zirenze byatana wenda babahaye advance ku ndirimbo zimwe na zimwe kuko wenda ntabwo twazinyuzamo tubasabe ko bagenda baziririmba zose kuko bafite indirimbo nyinshi kandi zose zirenze ko tubasabye ko baziririmba nta bageza n'ejo bakiziduha kuko ni ingoma nyinshi cyane yego bushize twaje muri muratumurikira sindi buhweme noneho ni iki muduhishiye ubu imizigire studio ni myinshi cyane irahari mbega muri make turimo turateka ni vuba nga tukabahereza ibyanyu kuko ntabwo bikiri ibyacu ndabashimiye cyane Spy Rwanda Spy wenda mbere yuko dukomeza Spy Rwanda igizwe n'abahanzi batatu ariko ndi yagize ikibazo yagize inshingano zituma atataboneka ariko buriya babiri yo bahari abari 60% y'abakenewe abibanze baba babonetse bivuze ngo nubwo adahari ariko harabamuhagarariye wenda ubushize wa mbere yarimbaga karasi inshuro nyinshi niwo wari witabiriye cyane baramuzi cyane twaranaganiye cyane turanatebye cyane buriya n'umuhano ari mu bahanzi b'abahanga cyane bazi kwandika no kuganira cyane kuko ntabwo ari abantu bose bagira impano yo kuganira kugira ngo ikiganiro kiryoheraho uko ku munota wa mbere ugere ku munota wa nyuma mu ikiganiro kiryohe ku buryo n'abagikurikira bishimye kuko ari ikiganiro kirekire twakoze mwese muhari turagikora ikiganiro kiryohera abantu baduha feedback tubwira ati abahanzi bararenze ahubwo wibaza impamvu ukibaza abantu babaga mu Rwanda oya mu Rwanda turahari kabisa turi abahungu bavukiye mu gihugu cyacu kandi na n'ubu ngo turacyakirimo nta mpamvu yo kukivamo none se niki cyatumye music yanyu ko ndabonye mufite indirimbo nyinshi kandi nziza zirenze nisi imbogamizi mwagize zituma music yanyu itahita izamuka ku rwego nk'uko tuzi abandi bahanzi kandi twumva muri abahanzi barenze cyane oya ibyo nta birenze kuko buri muntu wese agira igihe cyiwe ni ukuvuga ngo ubwo natwe Imana iracyari kudutekera igihe izahisha ibyacu izabiduhereza natwe tubihereza abandi shaka mbesa uriya mani nyine ubushobozi nabwo nawe urabibona ni hatari ubushobozi byo ni ikibazo gikomeye mugari icyo kintu kivugiye n'ubushobozi ko harema challenge iri mu banyamuziki cyane si abanyamuziki gusa n'abakinnyi ba filime mbese abantu bakora mu biganiro by'imyidagaduro cyane harimo challenge ikomeye cyane hari aho ushobora gukoresha gusaba interview kugira ngo urebe ko wa boostinga anytime ugahora n'ibintu bikugerageza bigatuma utabasha kugera iyo ugera ariko n'ubundi icyo bajya bavuga muri bajya bavuga ko icyo uzaba muragenda kuko urabona niba mufite ibikorwa by'indirimbo zingana kuri indirimbo nyinshi cyane ko narazumvise numva ari indirimbo nyinshi kandi nziza zirenze
ariko ntekereza ko umuhanzi umaze igihe muri uwo muziki harimo abahanzi benshi badakora umuziki ngo wumve ko ufite ireme kandi bafite amahirwe menshi yo kuzamuka aya mahirwe ntibayakoresha mwebwe aya mahirwe mubashe kuyagira mwagaragariza iki abafana banyu ko buriya abafana bajya baba bashinja abahanzi ko hari igihe mugera hejuru mukabatenguha hafi ntabwo batenguha sibaye ntabwo igitenguha mbere na mbere ni ukubanza tukabashimira wenda naho tugeze ni abafana ntabwo twe twabyishoboza ku giti cyacu ni ukuvuga ngo abo bafana yego turabafite bakeya ariko noneho dushaka ko biyongera ari naho hazava bya bishoro byo kugira ngo tubashe kubahereza ibyabo byuzuye ubwo ni ukuvuga ngo twebwe SPY turahari kuba duhari rero sasa ni uko badufasha natwe kugira ngo tuzamuke tugere ku rwego rushimishije twe bazatugaho ibindi nayo ubundi bikorwa birahari birivugira mbega muri make nta kuvuga ngo uyu munsi turaje ejo turagiye turahari n'abahungu baje kuneka mu muziki nyine twebwe dufite gahunda bro baje kubaneka murebe abadashoboye mubigiza hirya cyane rwose kabisa mugende mubigiza hirya mwinjira mu muziki neza kugira ngo mubereke ibikorwa pana byanyu byo kuvuga ngo umuziki tuwugiyemo ejo tuwuvuyemo cyangwa turimo murahereza abafana ibyo badakeneye tugomba kubishyira hanze byose twebwe byose ni ukuvuga ngo aho tunetse tukabona bitavamo uwo turamutanga nk'uko nyine hanze hano umuntu ashobora guhereza amakuru polisi akavuga ati bikiyongegera natwe ubwo rero ni ukuvuga ngo nitubona udashoboye tukabasha kuba twafata umwanya nk'uwo yari ariho twe tuzamwigeza inyuma twe dukomeze dutange ibizima ntabwo ibya Yesu ni ku murongo wenda tutarakomeza wenda iki kibazo ndenda kibabaza nubwo muri interview y'ushize nabajije cyako kujya mbere ko dukomeza abantu babanze kumenya ati se abahanzi twatumiye bakora muri style ko hari style zitandukanye mu Rwanda bakoramo zinyuranye rero namushaka ko mufite style yihariye itandukanye niyo mu Rwanda cyangwa zisanzwe nk'izo bikorwa mu Rwanda ariko mufite undi mwihariko wanyu twebwe umwihariko wa mbere dufite style zazo zose twe twazigenderamo umwihariko wa mbere dufite ni ukuba twe twiyaminiya tukavuga nti dukore indirimbo irimo ubutumwa aho kugira dukore indirimbo idafite ubutumwa wenda ya ndirimbo tujyana ku maflash tukayiyumvira twebwe ni ukuvuga ngo dufate indirimbo ifite ubutumwa injyana iyo ari yo yose twumva twayitwaramo gusa twebwe nta muri twebwe uko turi babiri hano nta waririmba R&B urimo wenda ihanditse iri hejuru yego nazo twazikora ariko imyitozo yadanje kandi uko witoza amande kunabasha buriya ubu ngubu ni ukuvuga ngo twebwe uko turi hano turi abaraperi ni abatangabutumwa ahantu bitandukanye bari n'izindi style dusanzwe tumenyereye izi njyana zo gukora iki ariko mwe mutanga ubutumwa bw'ubuzima kuri ako kaboro noneho dufite umuzigo bita ubuzima niba wagira ngo urumva rero hip hop ubundi bwayo ni ubuzima umuntu aririmba ubuzima abamo struggle ugenda uhurira imihanda ibintu nk'ibyo urumva rero style ya music ya hip hop wenda abantu benshi ntabwo bajya basobanukirwa harimo abana baba bakiri batoya wenda bakumva wenda hip hop ariko n'ubundi bumve na trap muri rusange ni muri genre yose ya hip hop hip hop irimo style nyinshi gusa muri bavuga ko hip hop ari umuco ni culture kuko hakiri benshi bumva hip hop bakumva ko ari abamatabi bakumva ari abantu bananiranye bataye umuco hip hop ni injyana yoza roho nkuko atavuye igize kubivugaho ariko wenda buriya hari n'ikindi kintu abantu batajya benda basobanukirwa kuri hip hop buriya hip hop aho ibera akaga buriya ni uko bagenda bayifata mu bundi buryo bitandukanye n'ubutumwa buvamo kuko ubutumwa hip hop bugaragara ni ubutumwa ni message iba muri ni message mutanga muri societe kugira ngo hagire ibihinduka muzane impinduka mu muziki inshuro nyinshi kuko tureba nk'abari abahanzi b'abanyamerika ariko ukuntu bajyaga baririmba
ariko abamubona akabona wenda nk'ibirara ariko wakumva lyrics zabo kujya kumva nko ba Tupac ba B.I.G ukumva bari abaraperi batandukanye ba Jay-Z ba 50 Cent ariko kumva barimba ubuzima nka 50 Cent ugasanga arimo arimba nk'ubuzima anyura bw'imihanda uburyo yakuze iki byose kandi byose bikaba ari nk'ibintu umuntu ashobora kumva ari nk'umwana akatemba kuvuga ati ubuzima bumeze bute ese uyu muntu ibintu aririmba ubuzima ko ubaho nabyo ugasanga hari message akuyemo ifatika biganza bigatandukana n'inzi ndirimbo z'urukundo wenda rukundo ntabwo ari ibintu wavuga ngo enda nabyo ni fresh nabyo ari sawa ariko nyine hari igihe bizatanga message ifite imbaraga yani message yo kuruhura umutwe message zo kwishimisha wari yagishoshonje niyo biba hip hop buriya ni cyo kintu nanjye gikundira buriya nanjye wenda sindi umuraperi ariko nagiye mpura n'abaraperi benshi kugira ngo bakorere amashusho agiye atandukanye benshi cyane ntibuka umubare ariko iki cyanteraga urukundo rwo kubakorera nuko numvaga barimba message havuga ati uyu muntu utanga message gutya ntabwo nawe afite ubushobozi ngo naribwo kumuha namufasha kugira intambwe atera kuko ni ibintu arimbaga ugasanga ibintu arimbye wenda nko muri 2016 hari indirimbo yize gukora video bayita batuzi nabi ujya kuri channel uzayisearching wirebe bayite batuzi nabi wenda mu buryo bw'amashusho ntabwo akozwe neza rero icyo gihe iterambere rya video ibikoresho byasaga nk'ibikigoye isa nk'iri muri Ntwari Bramo gake kuntu ntigaragara neza nk'uko ariko uburyo nawe yabaga yanditse ikintu cyatumye irandirimba yahuriyemo n'abantu bagera indirimbo imara ifite iminota 9 n'amasegonda 50 hafi iminota 10 urumva iyo ndirimbo irimo abahanzi bagera ku 9 nawe indirimbo irimo abahanzi 9 umunani abahanzi barimo iyo ndirimbo nayo yaririmbaga ni indirimbo ifite audio yari kuri top 5 nza kwikora video yayo ariko naje kureba abana bari barishizamwe berekana uburyo ki nabo bafite reaction yo kuba hari impinduka batanga kumva uri wese ukongera mu avance aririmba ikaza itandukanye n'iyundi ariko buri wese aririmba ubuzima bwe aririmba ubuzima kandi indirimbo Musanze hari ikintu yahinduye gikomeye cyane kuko abantu benshi ko bafataga abaraperi hari ikintu byahinduye muri society berekanye koko ari ukuntu ukora video wenda sinzi wenda kuri iki ntabwo bakibikora cyane mu buryo ariko wenda nuko turi muri isa nk'irimo irihuta ukuntu yo koroshya ibintu yo kuririmba avance zoroshye umutwe umuntu ntabashe kumva ariko wari ukuntu bakoraga video ibintu baririmba muri twege kuko tutabigaragaza kugira ngo na wa muzungu cyangwa se wa muntu utumva ikinyarwanda nibura ibintu aririmba mu rwego atabyumva ariko areba amashusho kora ukuntu buri indirimbo mu mashusho ibyo uririmbye biza mu mashusho y'amashusho uko ameze bigafasha wa muntu neza utumva icyo kiri mu ririmbo wenda hano mu Rwanda ntabwo bigikorwa kubera ko hajemo style ya trap cyane trap aba ari ukugaragaza ibyangwe gusa ariko nta utagaragaza lyrics zidahura na video ari kubyina gusa gusa nyine wenda agaciyemo ariko ngenda narabashimiye ikintu umuntu n'abahanga wenda abantu bakurikiye Afrizone ndabasaba ko ndibushyire link buri munsi y'iyi channel muraza kureba nk'ikiganiro muraza gukereka murebe indirimbo zabo ukuntu zimeze hanyuma namwe muraza gutanga comment yaba kuri channel yabo mutange comment yaba no kuri Afrizone mutange comment mugire ikintu mutubwira kuri iyi channel ariko ubashe no kubafasha bafasha nabyo birashoboka ko buriya ukugenda ufasha umuhanzi ni nako nabagenda hindura imikorere akora amashusho meza akora audio nziza kurushaho kugira ngo nazo zigere kure zihindure society urangira ari umuhanzi wapfuye Jay Polly nawe afite ukuntu nawe ntimukare buriya abahanzi b'abaraperi benshi bo mu Rwanda basa nkaho banyuze mu bihe birebire bari abapapa baharuye inzira kuko niba uvuga ati Jay Polly yatangiye mu 2004 atangira kugira ngo amenyekane atangiye kumenyekana 2008 2009
byose akotoza ari mu mihanda ajyanaga agasede ke hariya bikaba ikibazo akakabona urumva ni industry nawe bihera ko buriya kandi nawe urumva ko ari umuntu wandikaga ubutumwa kandi abantu cyane cyane nk'indi bakanyarira ijisho wenda niyo nafatiraho yizwi n'abantu benshi isa nkaho yahimbye abantu benshi kuruta uko izindi wenda zamenyekana ariko ubu mwumvaga ko nawe hari n'umusaraba nawe n'indirimbo nziza we n'umusaraba ntabwo abantu benshi bayizi cyane akanyarira ijisho nizwi cyane akanyarira ijisho kuko wasanga no ku muhanda abantu bose bagenda bayumva we n'umusaraba Joshua wenda yaje kumenyekana nyuma kubera ko wenda harimo marina bakajya bumva refure gusa ariko ntawe lyrics zabo ntibabashe kuzisobanukirwa ariko mbere nantera no kugira ikintu by'ubabazeho gatoya kubera ko nabyo ni ikintu cyiza cyane buriya abaraperi kuko byiza no kuba kuri diplomate buriya nawe hari ukuntu aririmba indirimbo ze ariko ku buryo yandika lyrics ze kugira ngo zisobanukirwe na buri wese bigasa nk'ibigorana kandi yaririmbye mu kinyarwanda ariko uzumva arimo arasaba ko ntasobanukirwe akaba harimo inshoberamahanga agasa nk'aho azimije nyine aba afite umuco agasa nk'aho azimije abantu ntibasobanukirwe sinzi wenda isitire muririmbamo n'uburyo mwandika uburyo mutondeka amagambo mwandika hari ukuntu mutanga mesaje wenda nka sindi buhweme wenda ntabwo nize kuyibabaza ariko nashaka kuzayibabaza mwese muhari kuko nimwe mubandika amavasi cyane bitera sindi buhweme nshaka ko nibura ndabanza sabe umwe muri mwe umuntu agira igitekerezo cyane cyo kuvuga ngo wazanye ijambo sindi buhweme ugatekereje kuvuga ngo iyi ndi bukiye kwita sindi buhweme indirimbo tujya kuyita indirimbo yari muri studio turareba nyine dukora ubushakashatsi bwacu nka gurupe turahigahiga tureba nyine izina twayihereza gusa twaje gutomboza sindi buhweme ninde warizanye ubwa jya wumva korasi karamukanya mu mararo ibintu nubwo iminsi yamuhaye nyinshi amukumbuye nyine tu aba yumva atari buhweme atamugeze iruhande uriya ni ukuvuga ngo wenda maze igihe ndaragira nyine cyangwa se maze igihe nkumva kure uri kuri phone ariko noneho nshaka kukubona live ubwo rero kuvuga ngo nshaka kukubona live ni nko kuvuga mbega niyo mpamvu nawe yavuze ngo sindi buhweme ariko irangomba ukuntu yumva n'ubundi sibyo niyo kuri ya gisatu sibyo nawe ukuntu yumvise nawe sari buhweme kubera ko hari izindi ndirimbo mufite nk'aho mbaje kuri sindi buhweme ni style nziza mwabikozemo ni na audio nziza pe ariko ari ukuntu nkurikije ko refre ko abumva indirimbo inshuro nyinshi bakunda kumva amarefre cyane ubuto bakumva ibitero n'umvisha ibitero ntari igihe atumva icyo bivuga cyane hanini ariko wenda ikintu numvishe bo muri sindi buhweme ni nk'indirimbo y'urukundo nkurikije ko nayumvise akanya kamwe ni urukundo ahandi naho ni ukubyina nyine uruhura mu bwonko mbere uruhura mu bwonko kugira ngo ababukurikiye wenda impamvu biba binteye kubabaza kuri sindi buhweme wenda niyo nabashije kuba nteruye nkabariyo mbabazaho cyane niba ubushize niyo mwazanye ariko byananteye no gufata umwanya nkayikurikira neza kugira ngo nyumve neza kurushaho kuko buryo iyo uzanye igihangano hari igihe nahita mbasha kubyumva neza niyo mpamvu nagira ngo wenda mbasobanuze n'abadukurikiye bumve iyo ndirimbo bumve ibyiza byayo kuko murumva ko ari indirimbo y'urukundo abantu benshi bashaka kuba bafite umukunzi bashakire ko wabo bishimye ni indirimbo y'ibyishimo cyane ushobora kumva mu buryo bwose waba uryamye waba uri mu birori waba wicaye utuje ni indirimbo yagufasha cyane mu bijyanye no kuba yandikitse kuko ni indirimbo ariko umuntu unayibakore bakore audio iriya biti yayo yayikoze neza cyane ni ukuri reka mbabwire njye singiye kubaca intege iyi ndirimbo ikoze neza ku rwego rwo hejuru
kuko umuproducer wabibakoreye yarebye kure kubera n'indirimbo irimo ibyishimo irimo byose cyane n'abagerageza merci kandi no ku bantu bayikurikiye bakayireba kuko abantu bayikurikiye mwasimbuka kuri channel nakunda gushyira na like hasi kugira ngo bize kuborohera muyikurikire mubahe subscribe mubaremere subscribe nabo bagira intambwe batera kuko bateye intambwe nabwo bituma n'ubutaha bagaruka bakakomeza akabaha ibikorwa byinshi kubera ko mubagaragaje ko mubari inyuma ndabeshyara niho nibagira ikibazo icyambere n'urukundo ku mutima na video yayo iri hafi igiye kubageraho vuba cyane ibyo ni byo bintu mbega umuntu aba bahishiye gusa barimo baratwumva ku majwi nta mashusho ariko vuganga turaje aya mashusho nayo bashonje bahishiwe gusa no icyo tubasaba no kugaragaza abashobozi baracyari buke ariko muri buke dupite tugiye kubayigira utuvideo noneho natwo batubone bareke kutwumva batatureba oya bashobora no kuturemera nabo ariko se bavugane natwe bikasaba abantu bari support ziba zikeneye dukeneye nabo support yabo wendeka tutaragiye ku bya support mwabanza mukababwira uburyo ki bababona nibyo byaba byiza kugira ngo iyo unashaka na support dushake support ariko nibura tuzi neza uko bababona wenda sinzi uburyo mukoresha kugira ngo mube mwavugana n'abafana banyu byaba ari byiza mubahaye inzira bakoresha kugira ngo mubashe kuba mwavugana nabo hari inkoranyambaga tugenda dukoresha zigiye zitandukanye inkoranyambaga yanjye nka Facebook niho nitwa Undertaker Rwanda ni rapper umuntu ashobora kumbona ariko na nyuma y'ibyo byose ukeneye spy twamuhereza nimero nta mutima we nimero yatuboneraho ni 078 631 37 71 7 078 631 37 71 7 yego turabashimira kuba mutanze address z'uburyo babona ariko nanone ikindi kintu nasaba abafana niba koko umuntu mugiye kumufasha ntimuzaze muce intege kuko buriya uzaze umuganire nigari byanakuraho no kuba mwana muhamagara mukanaganira mukanasuhuzanya ariko nanone ukibuka ko kubera ko niba atanzina imbere akeneye ubufasha bwawe ushobora kuba ufite igitaramo ukaba wamuhamagara dore ubu lockdown twamaze kwivamo ibitaramo byemewe ko byakorwa ukamutumira mu bitaramo byawe akaza ushobora kuba ufite bare ukeneye abantu bayisusurutsa bari tayari turahari kabisa bashobora kuba ufite ahantu ho gususurutsa abantu hatandukanye ukaza ukaba wabahamagara ibitaramo runaka bakaza bakabiperformingamo kuko ni ingirakamaro cyangwa se biranashoboka ko waba ufite ubushobozi bw'amikoro bw'amafaranga ukabaremera ukareba ukuntu wakoreza ugakanda akanyenyeri kabisa kakabageraho buriya nta mafaranga aba make buriya n'ufite igiceri cy'ijana burya babaye igiceri cy'ijana iyo babaye abantu 1000 burya biba byamaze kuba 100 burya rero buriya nabyo ni izindi support kandi ayo mafaranga bashobora kuvamo bashobora kuzagakora ikindi gihangano nabo akagira izindi imbaraga bagira komantiri zabo ziba zikeneye abanenga abashima bose turabakeneye uburenga nizo mbaraga zanyu buriya ko abashima n'abanenga buriya ni na byiza ntihazagira abaza ni nabwo umenya aho ibintu bipfira buriya nibyo njya basaba nanjye bajya basaba muri comment bajya bagerageza bandikemo buri wese ajya atanga ukuri kwe kumuri ku mutima avuga ati wenda iki gihangano byabyiza bikoze gutya na gutya ariko ntunenge gusa uvuga ati ntunenga nizo mbaraga zanyu akavuga ati akwiye ibintu nta kigenda hakorwa iki ngo bibe byiza kurushaho hari abantu bameze gutyo batajya bishimira ibyo umuntu akoze ahubwo bakahora banenga gusa ariko no kunenga ntitubyanze banenga ariko bashyira n'impamvu banenze ni nabyo impamvu tuyikosore iyo mpamvu ikosoke ubundi nicyo kintu cyiza
unenze iyo anenze noneho agatanga n'ukuri kwabyo aho bihera bipfa umenya n'uburyo cyo ubikosora ubwo rero n'uwabikunze nawe nakora umuti kabisa. Twakomeje kubaha ikaze bakunzi ba Freezone, turakora subscribe wibuke kuyikora hasi aho. Yego turi kumwe na Spy. Iyi ni groupe y'umuziki yitwa Spy igizwe n'abahanzi batatu. Wenda ntabwo mubamenyereye cyane muri industry cyane, ni abahanzi bamazemo igihe gitoya upcoming ariko nanone bafite talent, ni abanyempano ku rwego rwo hejuru. Turacyari mu kiganiro rero, tugiye kubabaza wenda ku bintu bijyanye n'imbogamizi mwagize muri urugendo rwa music. Igihe ushobora kuvuga ati wenda nahuye n'ikibazo n'iki muri uwo muziki, numva neza n'umuziki nanawuvamo bitewe n'uko muhuye n'ikibazo kimeze gutya na gutya. Imbogamizi za mbere zo mu buzima ubundi ntabwo zabura, ariko ikintu cya mbere cyabaye nk'ikiducaho intege gatoya ni ukujya nko muri studio. Wajya muri studio ugasanga nta mwanya baguhaye, umwanya nawo baguhaye hahise hazamo undi muhanzi urenze, bagahita bakubwira nti ugiye hariya ku ruhande uraje ukore mu kanya, bigatuma rero wa muhanzi uzwi arimo aragutesha umwanya, kandi nibure nawe ubwawe wakabaye ukora niba utaha kure ugataha. Ariko nanone iyo akuraje aho ngaho Kigali nta hantu bahinga, ni hahandi ugenda utavuze nti nyaboneka uyu munsi ndarara cyangwa ndirirwa aho ngaho ndye, harangiza bagahita bagukwamu ukajya ubona buri umwe aca hano undi aca hano undi aca hano umenye diro bagiyemo, bigatuma wicwa n'inzara kandi utakabaye wicwa n'inzara. Ukagira gutya nibure n'ubushobozi bw'amafaranga nabwo bukanga, ukareba ugasanga rero ikintu ukunda nacyo ubwacyo kigiye gutuma kigutesha umutwe. Wari ukitubwira ku mbogamizi mwajya muhura nazo mu muziki, wenda nka groupe yanyu ntabwo mwigize mugira amatsiko yo kuba mwapropose umuntu w'umusitari runaka ngo mube mwakorana future mufite izina, kugira ngo buriya hagiye wifashisha abasitari bandi bakomeye kugira ngo ugire intambwe utera kurushaho, cyangwa se mushobora kuba mwaragize izindi mbogamizi zikaza zituma mutabigeraho nk'uko byakabaye bigenda? Umuhanzi we twaramuporopoje, ariko nyine bitewe n'ubushobozi yadusabye ntabwo twabonye, kuko twebwe twumvaga umuhanzi nibure wagira ikintu adusapotingaho kigaragara cyane yari Bruce Melody, kuko Bruce Melody niwe muntu twihirinzeho cyane. Bishoboka rwose turamuhamagara akajya duca ubushobozi tudafite, twumva ni danje nyine, bita tuba ngombwa ko tubyihorera dukora twebwe ku giti cyacu. Undi muhanzi twigize guporopoza, sibyo ko nawe nyine nta bintu byari birenze cyane, gusa nyine twashakaga kumubona nyine nk'umuhanzi ufite talent, nawe nibure akagira urwego atugezaho, uwo bita Racine. Benshi bakundaga no nziza yuko ndirimba nkawe, ariko nibure. Ariko reka nguce mu ijambo ho gato, umuhanzi bita Racine nawe n'ubina, sibyo? Ariko Racine nawe numva ari umuntu w'umuhanga. We Racine sinzi, ni umuhanga, aranarenze cyane. Yaba ku mavasi arandika, si ukubeshya ntubona. Wenda nyabasha gukurikira music yo mu Rwanda, kuko natangiye gukurikira music mu buryo buri official ku mwaka wa 2003. Ubu music yo mu Rwanda zose ndayizi, yo guhera muri iyo myaka yose. Ubu ushaka kubwira umuhanzi ngo ararenze ibi ntarenze, ari muri game gusa araho gusa, kubera ko wenda ari impamvu y'iyi yari muri iyo game. Ariko umuhanzi bita Racine we, iyo mureba kuko nawe mbona ari umuhanga, Racine ugeze mu Rwanda hose nta mutazi Racine. Ariko se Racine we iyo mumurebye mumubonamo iyihe talent ugereranyije n'abahanzi dusanzwe tumenyereye hano mu Rwanda?
ubundi Racine Racine icyambere, icyambere cyo man, afite kwandika imyandikire iri heavy, afite imiririmbire yiwe itandukanye n'iy'abandi, nibure wumva yuko style yiwe ntawe ushobora kuyigana ngo azayifate, ntawe ushobora kujya mu myandikire yiwe ngo azayifate. Racine ari heavy. Gusa n'umuntu wenda umumenye ejo bundi 2018 Racine, icyo nzi cyo Racine mbere akitwa G-Hero, hari groupe bari bafite we n'uwo bita 1by1 babitaga Speed Boys, nabwo Racine yari ataritwa Racine ahubwo bamwitaga G-Hero. Yari arenze nyine tu. Hari indirimbo nyinshi bagiye bakora, hari izo Racine yagiye akora ku giti cyiwe n'ubundi akitwa G-Hero. Nabwo ucyumva izo ndirimbo za kera kiniga ukabihuza na Racine w'uyu munsi, wakumva ko harimo itandukanirizo. ariko ngira impungenge muri iyi music sinzi namwe mubibona, harimo abahanzi usanga ari abahanga pe. Imvuga abahanga wumve ko ari umuhanga kabisa, kuko muri Racine njya nkurikira vase cyane, ari njye n'ubumshe nk'iriya ndirimbo Nzura, ukuntu arapa ku muvuduko wo hejuru, kandi ukumva ntasobanya, kandi amagambo yanditse yose ukumva washyira amatwi ukumva ari amagambo kuko yumvikana. Muhigira Speed gafana uko nkura muhanzi ubona bipfira he mu music, kuko icyo abahanzi tubonaho ubuhanga atari bo bagafata hanze ngo ubone bafite ibigwi bihambaye cyane. Wenda tuba tubazi, wenda tuzi ba P-Fla, tuzi ba Fireman, wenda Fireman tudufashe mu ba legend cyane. Fireman niwe ari mu ba legend bashobora kuza gukutana n'imiziki y'abana b'iki gihe, kandi ukumva abarenzeho bose. Ubone music yo mu Rwanda kuri abahanzi barenze mu myaka itambutse, iyo murebye umuntu abipfira nyine. mbere ubundi nka 2015 murabizi ko hip hop yari imaze guca kuri R&B, irimo izamuka ku rwego ruri hejuru. Mbo bigeze 2016 nibwo ibintu byinshi byagiye bihinduka, aribwo abaraperi batangiye kugenda basubiranamo. Bivuze yuko nyine icyo gihe nibwo hip hop yataye icyo nakwita ikuzo, ariko noneho icyo gihe nibwo baraperi bakabaye bafite ibikorwa byiza, nibwo bakabaye bagaragara. Ariko icyo gihe byose byase bipfira aho ngaho, hip hop bahise bayishyira mu gatebo kamwe. Abaraperi twese guhera umwana ukivuka nyine yiga kuririmba hip hop, batumye bababereye ibitambo. Twese badushyize mu gatebo kamwe, kuko n'ubundi ntabwo uzakora uri umuraperi ngo bagure kuvuga nti ni bya birara babundi bararirimba ibiki, ubundi bararirimba ibiki abangaba gutya. Gusa cyakoze cyo ikintu ngewe nakumva, abantu nibareke kutubona muri ya shusho yatambutse, ahubwo batubone mu ishusho ya 2022, badufate nk'abaraperi bazima noneho pana babandi barangiye. Twebwe turahari, kandi nabo baraperi nabo bakuru bacu ndibaza ko barikosoye, kuko nujya kumva mu ndirimbo z'iyi minsi Fireman arimo aragaragaramo cyane. Ahubwo aranantungura Fireman, kuko indirimbo zose Fireman arimo araririmba, indirimbo iranga ikagera kure hashoboka. Fireman ari kubikora, kuko urabona nko muri Kina Music yamaze gukora indirimbo zitari nkeya, zigera muri eshatu zigera muri Kina Music zose, kandi ukumva zose zirarenze. Wareba muri Homies yakirimo ntabwo agikorera muri Homies. Homies yaje irakubita cyane, yatwihavuga ati karabaye Fireman yaje cyane. Ariko se turimo turibaza nk'abahanzi, reba Bulldog, reba Negji, reba P-Fla, nk'abo bahanzi iyo tubarebye muri rusange niba abahanzi basa nk'abasubiye inyuma cyane, kandi mu by'ukuri hari n'igihe ubone ukabona baracyakora, ariko ugasanga music yabo ikakomeza igahera hasi.
kandi mu mitima yacu tugakomeza tukabiyumvamo ko ari abahanzi barenze, ariko kugira ngo uzajye ku masosho media uzababone baragafashe usanga ari ikibazo. Iki kibazo cyaba giterwa n'abanyamakuru, byaba biterwa natwe bafana. Ngiye sinyasobanukirwa ikibazo witwa cyo kimeze. Ikibitera byose mbona abafana, kuko nimba umufana akomeje akakunambaho ntabwo uzabura kugera kure hashoboka. Ariko nibure nimba yaragufashe gutya mu kiganza akagira gutya agacurika ni handi uzaba, ariko nakomeza agufashe gutya n'ubundi azakurinda kwakuba. Ukore ufite equilibre. Nuhora ufite equilibre uzumva ko bya bintu byose n'ubundi ukibifite, ariko nacurika gutya byose bizahita bihura, uzaba waguye nyine kabaye. Ubundi ikintu cya mbere ni umufana ahava akagera niwe muntu ufite uruhare ku mizigo wowe ufite muri wowe, kuko indirimbo ntabwo uyikora ari iyawe. Aka kanya mfite pepa hano ndi kwandika ni iyanjye, ariko nayijyanye studio, iyo ndirimbo ntabwo ikiri iyanjye, iyo ndirimbo ni iy'abafana. Kuko iza kuba ari iyanjye ntakayigumanye mu mutima wanjye, nkajya nyiririmba ndi mu cyumba cyane no muri dushe maze kwitera amazi numva nduhutse. Ariko noneho byarenze ya dushe na cya cyumba nayijyanye studio. Nimba nayijyanye studio rero ni ukugira ngo mpereze iki wamufana ibyo akeneye. None se tugarutse muri industry, ni iki musaba nk'abafana, abafana se cyangwa abakunzi banyu bashobora gutuma cyatuma mugera ahantu hazima hafatika ku buryo n'ejo mutabatenguha? Ni iki mushobora kuba mwasaba abafana kugira ngo ejo mutazacika intege wenda muhuye n'imbogamizi runaka? Abafana akavuga ati abahanzi baragiye, kuko impamvu mbabajije iki kibazo nta kibazo kigiye kubaho mu baraperi cyane cyane mu bahanzi. Wenda iki gihe ibi by'ama-YouTube bigiye bitaratera imbere cyane, ugasanga umuhanzi arakora indirimbo kubw'urukundo rw'injyana nk'uko Riderman yabiririmba, bagasanga indirimbo ayikora kubw'urukundo rw'injyana yihebeye. Ariko ugasanga ikibazo ahura nacyo, arakora ibintu abikunze, ariko wareba amafaranga urimo abitakazamo nayo winjiza ugasanga birimo birahura. Ni nk'iki mwasaba abakunzi cyangwa abafana kugira ngo ibyo mukora bizabe byiza kurushaho? Icya mbere tubasaba ni support, kutwereka ko baturi inyuma, sibyo? Nicyo kintu cya mbere twabasaba. Umufana nakwereka ko akuri inyuma, akurikirana ibikorwa byawe, nawe bizagutera motivation yo kuba wakora. Ariko niba turengeza, niba dukurikirane, natwe tuzacika imbaraga. Ariko nubona ko ari ugukurikiranye basi ari kugutega amatwi akumva ibyo ukora, ibyo nibyo bikumotiva ukaba wajya mbere, ku buryo niyo wajya kuri kodinga wavuga ati ejo natanze iyi message ihindura imbaga izi n'izi, reka noneho mige izaza irenze. Batwereke ko baturi inyuma, abadufashe nabo bazaheraho bitewe n'ibikorwa bari kubona dukora. Ariko icya mbere ni support zo gukurikirana ibyacu bakabikunda, agasubscribe bakagakora, views bakayiduha, abantu natwe tukabona ko hari abantu baturi inyuma. Wenda nkubajije nk'ikibazo kimwe, urabasha kuko iki kibazo tubibashe kudusobanurira neza kugira ngo twumve uburemere bw'umuziki, kuko wenda impamvu mbabajije ngiye kubaza iki kibazo, wenda izo challenge ndazizi cyane, ariko abafana inshuro nyinshi bashobora kutazisobanukirwa izo challenge. Kugira ngo indirimbo mugeraho, indirimbo ya audio, ntabwo mvuga video, audio, kugira ngo igereho uyitekerezaho ukayandika ikajyaho indirimbo isohoka, bibatwara imbaraga zingana iki kugira ngo abafana badukurikiye cyangwa abakunzi ba Spine babashe gusobanukirwa uburemere bwo kugira ngo indirimbo igerahe aho yumvikana mu matwi yanyuze mu bikoresho bigezweho ku buryo ushobora kuyicuranga kuri radiyo se cyangwa mu handi hantu ikabageraho ivuga neza? Bibasaba izihe mbaraga kugira ngo nagira mufashe kugaragariza abafana imvune? Mbese ko hari ukuntu Paxson yaririmbye ati imvune z'abahanzi, ariko nyine ubakurikiye we ntabwo abyumva neza, ntabwo abyumva neza. Natwe tubirimo nitwe tuba tuzi imvune zabyo. Zirazi bari haso ndende, kuko usibye
ebana kuba waba ufite wa mutima wo gukunda injyana urimo yo gukunda muzika ubaye uri umuntu uhita ucika intege wahita unabivamo ubara ku bushobozi uhagaze ubwawe sibyo ukiyemeza nimba shamari no muri ghetto byanze tu kabona nta wundi irimo ariko kubera gukunda umuzika mani ukemera ugatapatinga ukavuga ati ukwezi nyirinzu tuzasimbuka nyiribyondo randi rodi ntansora sinzi tu ariko ukemera ukavuga ati mfite urukundo rw'injyana mfite kuba nanjye nakora ikintu numva kinshimishe nanjye kuko hari abo nshaka no gushimisha hari umufana uzabyumva yakumva ibyo uririmbye yakumva uko wanditse melodi yawe ugasanga imukoza ahantu ariko ukavuga ati reka na patinge ndebe ko nanjye nakora umuzigo hari n'aho urya rege ubutike bwanze ariko ukavuga ati kama mbaya ndagera studio nanjye nkora umuzigo wenda barimo baradukurikira abantu bakurikira Frizone barimo barumva challenge abanyamuziki bahura nazo ariko ntekereza ko nko kuri YouTube nta kiguzi bisaba kindi niba ushobora kuba waza ukareba umuzigo we cyangwa se indirimbo ye ntabwo byakubuza gushyira ka subscribe ugashyizeho ntacyo byaba bitwaye kuko waba utanze umusanzu kandi udasaba ikiguzi kinini wenda mu Rwanda ibyo dushaka biri imbere cyane kuko wenda mu Rwanda ntabwo sinzi wenda niba ari umuco tugira umuntu ashobora kumusaba subscribe kwigwa bikaba ikibazo cyane yishyiraho uyimusabye yagenda akanayikuraho twibaza nabyo bimeze bite sinzi wenda simba ari umuco mu Rwanda sinzi ko duteye ariko tujye tugerageza duhindura imitekerereze niba ufashije umuntu gerageza umufashe niba umuntu ufite ubushobozi bwo wamufasha birashoboka ko nta mafaranga yaba afite ariko bagusabye ubufasha ubwo aribwo bwose ushobora kuba nta mafaranga ufite ariko waba ushoboye kuba wareba indirimbo yabo kandi asigaho ka subscribe aho uba waremeye YouTube wenda igihe kigeze runaka nawe yabaremera muri cya kiguzi cyawe cy'umwanya gusa wa mwanya umuhaye ukareba akavideo gato wenda yazagira ubushobozi bwo kuba iyo ndirimbo yamwinjiza akabasha gusubira muri studio akora ibihangano bibasha kuba byiza kurusha ibyo yakoze mbere Ani hari umutipe nyine sibyo ufite ingoma mu ndato Sengista ni umutipe twakoranye na Korabo buriya hari ahantu avuga ngo inkingi imwe nigeretse sibyo iyo dufatanyije twatera imbere kandi kuko buriya ushobora kumubita ku gasabu mani nagira n'iryo terambere ni buriya uzagira neza udateze ko uwuyigiriye ari uzayikwitura kuko ushobora kungira neza nanjye nkazayigirira umupeti wawe ushobora kuba uri umupapa ejo wabyara umwana naragafashe ugasanga ni jya umusapotinze ariko wa mugani icyo kintu kirakomeye ariko abantu benshi ntabwo bagitekerezaho ntuzagire neza uvuga ati uyikore niwe uzayikwitura ntibijye binabaho ni gake cyane bibaho uwo umuntu ushobora kugira neza akaba ari uzagaruka kugira neza kuko uyu naho utagirira neza uwo muntu ushobora no kugirira undi mu muryango wawe gusa niyo mpamvu rero icyo nsaba abanyarwanda tujye twiga kwishima kuko buriya umuntu ugwa subscribe ni uko aba yishimye harimo kukarya rero akabyishimira wenda hano ngo yishyiraho akayikora niba abantu usanga bifite za injari nyine ahita akugira ishaza kandi umunsi Imana yavubye umugisha n'ubundi uretse n'ibyo buriya hari ukuntu binafasha kuko niba ashyizeho subscribe ugakurikirwa ko ni Google yishyura ntabwo yishyura wandi washyizeho subscribe ariko nibura wafashije Google kugira ngo izishyire wa muhanzi YouTube ibasha kwishyura uwo muhanzi ariko ikindi kintu tubasaba nk'abafana cyangwa abakunzi yaba Frizone n'abasipayi tugerageze dufashe abantu dukore ubufasha nibyo narimo ngaruka navuga ati ubuze ubufasha bw'amafaranga ushobora kubona ubufasha bwa subscribe ushobora kuba uri kuri wireless birashoboka iri free wowe ukayikoresha ntibikubuze gusigaho ka subscribe urumva ko nta bande yabayaguze wenda yabara umuriro yacaginze gusa naho ntibyakubuza kwisigaho n'umuriro byaroroshye n'umuriro byaroroshye ntabwo ahantu henshi umuriro ahari nawe udahari umuriro
ntabwo ugura menshi umusaza ntawe wacayinga birenze igiceri cy'ijana. Urumva rero icyiciro tugiye dusaba abafana bacu baba bakurikiye ibintu tuba tubagezaho bayagerageza batange na sapoti. Buriya ryari umuntu bamugiye nta sapoti mfite natanga wabuzwa n'iki nawe sapoti iyo ariyo yose twavuze ntabwo twavuze ngo udafite amafaranga afite ubushake ibyo byonyine birahagije. kandi bajya bavuga ngo hari abantu ntihagapfuye abandi bari nicyo kintu cy'abazungu bajya baturusha buriya bajya bagira ikintu cyo gufashanya. Sinzi wenda ko mu Rwanda bisa nkaho kitari cyane mwe mubona biterwa n'inshuro nyinshi. hari abantu nyine umusanga bakifite ya mitima nazi ariko buriya ucunze neza ibintu byo kuba wagira ibintu by'amashyari ubishyize hasi iterambere buri wese yanarigeraho kuko nimba uri umuntu ufite ubwo bushobozi ni uburenganzira bubari n'ubwawe pe bwo kuba wajya kuri channel ukareba ibyagezeho gukora subscribe ari ubushake bwawe nta n'uwabiguhatira. ariko iyo uri umuntu ufite umutima urabikora kimwe n'uko niyo hari ukuntu abantu muri ubu buzima n'ubundi busanzwe hari umuntu wananyura ku muntu warembeye ku muhanda ugasanga nta kintu amufashije ngo n'ubundi ngo nta modoka afite ngo namugeza kwa muganga ngo nta moto ntaki kandi ushobora no kugenda ukamwiyegamiza ukareba ukuntu ameze ukaba wamusindagiza mwanagera imbere ako kamoto mukakabona. ubu byaroroshye n'amagare ijana magana angahe umutegeye niyo yaba 500 ushobora no kumufata mu ntoki mukagenda bitewe n'ubufasha wumva ufite. nta muntu ujya ubura ubufasha, amaguru aragenda, amagare aragenda, n'amamoto buri kimwe cyose ugishyizemo umutima kirakunda. nta kinanirana buriya iyo nahereye kuri ya jambo ati ahari abantu ntagapfuye abandi kubona ngendeye mu music muri Tanzania bari tugaza kuri music muri Tanzania barafashanya pe. Tanzania iyo muhanze azamura undi yamufata ukuboko umwe atera intambwe undi yamufata ukuboko bakazamukira hamwe. ariko wenda waza nko mu Rwanda ugasanga umuhanzi ari papa kiba kuva guhera hasi kugeraho aba umustar cyangwa se bikananga. nabonye sibyo abatipe batangiye umuziki kera nabo bari papye bari mama byadani. hari igihe nimba ari imitima yabo bifitiye ugasanga nyine nimba atekereza haso zamubagaho kavuga ati nawe niyihiringa amenye bwe ariko rero ibyo ngibyo ugiye kubireba wareba nk'igihe Tuff Gang yatangiye kumenyekana. Tuff Gang wibuke kuno yarazamutse bafashanya. Tuff Gang turayimenya irakomeye igera ku rwego rengana imipaka. impamvu rero twayimenye ni iyi niba abafana bihishe inyuma n'abafana kuko nabo ubwabo nubwo bari bangahe ntabwo bari bubikore ngo bigere ku rwego nk'urwo bari bari. ariko noneho kubera abafana bihishe inyuma nibo bantu bagize batumye izina Tuff Gang na n'iyi saa tukimenya. wenda n'icyo ngarutseho abahanzi impamvu bari abahanzi cyane cyane abatanzania bazazamuka bagatera imbere hanini. wenda dufate tugaruke nko mu Rwanda ho gato buriya Meddy yatangiye 2008 nubwo umuziki ko wagiye hanze bwa mbere bitangiye ubuntu. ubu Meddy urwego ageze 2008 ubu turi muri 2022 urwego ariho Diamond yaje nyuma ye. Diamond nta myaka irenze 10 ari muri uyu muziki. Diamond ntayo mu gihe Meddy we yarayirengeje ariko ntabwo ari no ku rwego rumwe. ukajya kuri The Ben acyasaba featuring aba Diamond kandi yaraje mbere nawe yaje muri 2008 we yaziye rimwe na Tom Cruise ubwe yatangiye umuziki 2005 binjiranye rero na Tom Cruise. oya bra yaje nyuma. The Ben yaje nyuma nyine hari Tom Cruise yaje mbere ho gato. hari ya ndirimbo ngo ujya mu ishyamba utazi ugahaca inkozi. ya ndirimbo ijya gukorwa yakoze mu mwaka wa 2008 na 7 gutyo. uruhare runini rero ngo ni urwa Tom Cruise. uruhare runini kandi uvuze neza uko yivuga ku muhanda Tom Cruise
Tom Close n'umuhanzi ufatiye mu mwaka wa 2005 cyangwa Riderman bo muri 2004 ari bashye mu cyo bitaga YouTube Soldiers kore bari abahanzi urwego bariho ukabajyana muri Tanzania bejo bundi usanga nta babatanaje imijyi imbere yabo no ku mwaka future ntiyayigo kandi ko baturi in underground kandi yakurusha imyaka mu muziki ruba rero ko uko abahanzi tugenda dusa nkaho mu Rwanda tudafashanya ngo dufatanye ko tuzamurane uko tuzamuka bitugoye ni nako na industry nayo idakura industry buri kurwa nuko hajemo abahanzi benshi bazamukira rimwe bazamuka vuba bwa urabona nka Harmonize yazamuwe na Diamond ariko bose n'ibihanganye bikomeye umuziki wa Tanzania wazamuwe na support nuzo yazanyemo ura Diamond yaje bafatanya yaje afatanya n'abantu barafatanya bose bose barakora banarenze kuri bantu uzana bareba n'abatipe bose bari mu subscribers bari hejuru ya miliyoni ariko se mu Rwanda n'umuhanzi ufite subscribers miliyoni wabakura kufite nyinshi atanze 500 nabo ni benshi uretse kana talent niyo channel yini ko umuziki cyo kujya subscribe kuko ugiye ukareba nka Bruce Melody cyo usanga nta subscribers zirenze 250 umuhanzi nyarwanda uri hejuru ni Meddy niwe uri kandi Meddy ntajya subscribers ntabona cyane hasi yawo kandi umuhanzi yahereye bivuze ngo rero ubufatanye n'ubumwe no kwishyira hamwe nicyo gituma ibintu gutuma hari intambwe umuntu atera akagera kure niyo mpamvu rero wenda sinzi ikintu twasaba hari ikintu njye nabasaba ko mwakisabira abahanzi b'abasitari dufite no mu Rwanda kuko mbere ntekereza ko n'ikibazo kiri mu muziki wo mu Rwanda ubu uri n'umusitari wagafashe ariko ntufite n'amafaranga nabyo ni challenge hano hari igihe usanga warubatse izindi bicwa ntabyo mani ntabyo pe ubona umuhanzi ari umukene we uretse nka King James wenda bafite ukuntu bahagaze King James nubwo adakora umuziki cyane nka mbere ariko wenda hari ukuntu ari isura y'umuziki mu Rwanda akabona ari umucantege wenda mwasaba igihe kintu ugiye kuba basaba kiragoye ariko murageza mu gihe cyo mu kivugaho nk'abahanzi bo mu Rwanda mwabasaba iki kugira ngo cyatuma umuziki wo mu Rwanda uzamuka kurushaho kuko ndabizi ntabwo umuhanzi ukiri hasi ntabwo byakoroha ko azamuka adafite uwo azamukiraho kuko muri industry mu Rwanda biragoye no ku isi yose muri rusange kuko Lil Wayne bazamutse bamaze imyaka irenga 10 n'ingahe bamaze gusohora imizigo myinshi azakuzamuna na Bigman bivuze ngo rero ni nk'uko ba Diamond nabo bazamutse gutyo kandi nkabifatanyiriza rimwe n'umuziki wo mu Burundi n'umuziki wo mu Burundi nawe ndamo mu Rwanda bose ubucumbanya ntabwo uzamuka ngo ubone egabana hoza ururimi bajya guhuza ururimi niba ikibazo wenda ari support nke niba ikibazo ariko ari abaturage bake niba ikibazo kudafashanya kuko ngewe umuntu arambwira ngo ako nanone ikintu ntibweme n'ururimi umwana ngo ururimi ngo ntabwo bwatuma ngo igihugu gigafata kuko ndavuga nk'urugero nka Nigeria dukubita umuziki kandi nta n'ibintu uba wumva ahubwo oya wijya kure abagande cyabagana umuziki w'abagande muri Afurika usibye hari n'abakunda beat gusa akagenda kuri beat gusa mu bintu byinshi Think Mike ntaje bundi uramuganda ntaje bundi bavuga ngo noneho ngo Uganda haje umuraperi ese ntari ku rwego ruri hejuru ura Think Mike ararenze cyane cyangwa uriya mu mugande wundi Edikenzo nawe ari ku rwego numva nawe se yirimbira mu kigande cy'iwabo kandi bikarenga akagera muri Amerika cyane arahagera ndimo nibaza iki top music mu Rwanda ikomeze gacumbagira n'itumbagira ngirenga imipaka ngo tuyumve kuko dutumira abanyanijeriya bakora ibitaramo hano tukabishyura wanyikunde n'abanyanijeriya cyangwa abatanzaniya badutumira bakatwishyura kuko urabona nka The Ben iriya ndirimbo aherutse gukora wayo uko twari twishyuye siko twayibona
ya dropinze kandi tuzi ko izajya views ikabostinga hakajyaho population mu Rwanda y'u Burundi n'iya Tanzania nandi kajya views kubera ko bose bahuje imbaraga njyewe mutubwire nk'ibibazo mubona muri izi sitire zo mu Rwanda. Ibintu umuntu aba abona ni uko gusa mbega ni nko kuvuga ngo buri muhanzi wese aba yifasha ni bya bindi ngo ndi papa nka n'imana, ariko impamvu nabo ibyo byose bigenda bibaho ni uko nabo ubwabo nta bwumvikane bafite muri hejuru, kuko nimba aka kanya Riderman yakorana indirimbo nyinshi na King James akagira gutya akongera akagaruka inyuma agakorana n'abandi bahanzi nka ba Bruce Melody, ni ukugira ngo ahuze za mbaraga ziwe n'iza wa wundi bakoranye, none ubundi hanyuma babafana bombi bongere babahuze. Kuko nimba Riderman agize igitekerezo nk'icyo ngicyo, ejo na Fireman akagira igitekerezo cyo gukorana n'abo bapeti n'ubundi ubona bahuje imbaraga gutya, urabona ko ni ibintu bishimishije. Nufasha wa mupeti uri hasi mugakorana indirimbo akamenyekana, sahi zigenda gusaza. Aho ngeze hano nkora umuziki ndimo ndasaza, hari undi mupeti uri hasi ndi gukandagira. Uwo mupeti rero nimufata akaboko nkamuhagurutse tuzajyana kandi dukora ibintu byiza. Ubwo rero muri make no kuvuga ngo tureke kwihugiraho twebwe ku giti cyacu, ahubwo duhugire no ku bana bari hasi, nabo tubafashe tubazamure tubashyire wenda ku rwego. Ntabwo ako kanya twahita tubasha kubashyira ku rwego turiho, ariko nibure tubashyiremo hagati na hagati nabo babashe kuba bakora ibintu bihambaye. Ejo n'ejo bundi nibure nitunavuga ngo umuziki tubawuhagaritse nk'uko Urban Boys tutakiyumva, nibure ba bapeti bazamuye basigare bavuga nti twafashije abapeti aba nabo urwego bariho dore nguru. Ba bapeti nabo ntabwo bazibagirwa ko Urban Boys yabayeho. Wenda ikintu muri music yo mu Rwanda nayo nkunda kubona wenda komeza gutuma umuziki wo mu Rwanda tutari nk'imipaka, ntekereza ko wenda harimo na challenge z'abanyamakuru nazo zirimo, kuko wenda igihe iki kintu nkivugira hano ko nkibonyemo imyaka myinshi, wenda nanjye nubwo ntari umuhanzi ariko ngerageza no kukibona. Ari ukuntu abahanzi basa nkaho bakina umuntu ufite izina runaka, cyangwa se bitewe n'uko wamufashe, nk'uko wamwitaye ukagira akantu mukubita akafite ukuntu agusunika. Wenda sindi mwebwe murimo mwahura nabyo, wenda ngo umuntu agusabe interview agutega imitego y'akantu, ibyo bintu bibabwiyeho gutyo mu banyamuziki. Wenda simperuka abandi, ariko abanyamuziki bo mu myaka yatambutse bagiye bahura n'ibibazo byinshi, ndetse benshi bakanabiririmba. Pfla hari n'indirimbo yaririmbye na Paxson bibasira Aristide na Kamishi. Ibyo bintu byiza kubaho cyane, ngo bagaragara ngo babaka ruswa mu muziki, ngo udatanga ruswa ngo ntabwo tuzagukina. Bya bintu wenda ntekereza ko no mu Rwanda bituma umuziki wo mu Rwanda utazamuka ngo ugere kure, kuko wenda ashobora kuvuga ati wenda n'urugero mfite amafaranga, n'urugero nishyuye mu itangazamakuru, wenda barankenye kandi wenda indirimbo nta nubwo nzi no kuririmba, wenda na paca kandi ufite impano umusiza hasi aho, kubera ko nta kantu ugasanga nabwo bibaye indi mitego yindi. Ariko tugiye kuboneraho umwanya wo gusoza, ariko tunagaruka ku njyana, kuko mutuzane yindi, ku ngoma yindi irenze cyane, mu gihe muyivugaho cyane ku bantu badukurikiye mbere yuko dusoza mu muhanzi, mukagira icyo mubibabwiraho. Iyo ndirimbo ni indirimbo ijyanye n'ubuzima buri hanze hano. Twebwe ntabwo twarebye ku bantu wenda bavuga ngo dufite amafaranga cyangwa iki, twe twarebye kuri ba bakene bari hasi. Abakene bari hasi nyine, babandi barya ari uko bakoze nyakabyizi, babandi bakoze ari uko bariye ari uko bakoze icyo kiyede.
b'abana bari ku mihanda babandi twirirwa dutere amabuye tine za marine ibiki n'ibiki nibo bantu twe twagiye turebaho gusa yego nta bushobozi buri heavy dufite bwo kubavugira ariko nibure twe turatabaza nk'abana b'igihugu bafashe abo bantu tubona hanze aha harimo barumuna bacu harimo bakuru bacu harimo ababyeyi bacu niyo mpamvu iyo ndirimbo twayise ubuzima ni indirimbo navuga ko irandikitse pe nubwo abantu batari bayumva iri hafi kuza ariko bashishikarije ko ari indirimbo yandikitse ikintu bijeje ni ingoma nziza cyane cyane harimo ubuzima bw'imihanda abana bo ku mihanda umuntu baba baho basitaraguringa bya danje urumva niya style none nabwiraga ati hip hop ni ubuzima umuntu abamo bwa buri munsi sana urumva bari abana iki kintu uvuze ni cyiza ko nawe byanteye kugira amatsiko yo kuzashobora gushaka abana nkabaganiriza abo mu muhanda umuntu akamenya ibibazo byabo kuko buriya kiriya kintu nari kidufasha ko bari abana nabo barababaye cyane sinzi wenda abantu benshi bashobora kuba batabibona ariko bari abana barababaye ku rwego rwo hejuru kuko byandeye imibereho yabo ku buryo babaho ariko se wenda mbere yuko tugera kuko iyo ndirimbo igiye kuntera kugira ikindi kibazo ndi bubaze turubashe gufasha ku kiganiro tukareba ku kintu twafasha bari abana uburyo bw'ibitekerezo wenda abadukurikiyeho bazatubwira nabo bazatanga ibitekerezo muri komenti niba ari support batanga nabo baba bayitanga mu buryo bwabo oya na nimero twayitanze na nimero twanayitanze kandi na nimero ya Frizone nayo irahari uramutse ufite ikibazo inyunganizi igitekerezo ibyo byose watuvugishwa duhamagara unakeneye ko tunakora na interview tukaganira ku kibazo runaka wampamagara tukaganira nta kibazo abakotiye kugaruka kuri aba bana bo mu mihanda kuko nanjye nakomeje kubagiraho ikibazo gikomeye wenda ndabisha mu byiciro bibiri hari ababyeyi babo hakaba n'abana nk'iki kibazo duhereye ku babyeyi nk'iki kibazo cy'abana bibaza mu mihanda mubona gituruka ikibazo ikintu gihari icya mbere ni ubushobozi yego hari igihe umwana nabwo ananira ababyeyi ariko abananira hari ikintu ababyeyi bamukoreye kuko ntabwo nzaba ndi umwana wavutse mbona ababyeyi bombi badashwana mbona ababyeyi bampereza urukundo rusabwa batoroke njye mu muhanda nzaguma mu rugo bandirire iryo shuri nige ejo nanjye nzabateza imbere ariko noneho nimba nkuze mbona data na mama bashwana data akaza wenda yanyweye yasinze agatura umujinya mama bizantera wa mutima mubi nimbona umwana wibereye hariya ku muhanda akanshyiramo uwo mutima mubi wo kunywa iryo tabi wo kugira ute tayari kabaye nzabatoroka nigendere wenda uvuze ko wenda ari ibibazo byo mu muryango inshuro nyinshi bituma abana bisanga mu mihanda ariko se hari n'ukuntu ababyeyi babyara ugasanga abana babyaye ntibabifitiye ubushobozi bakajya mu mihanda ko hari nabo njya mbona nkabona bari kumwe n'ababyeyi babo wenda barimo bagenda basaba mu muhanda n'urugero ariko mani buriya hari n'abapeti bararuka bitewe n'ikigare ariko n'ubundi byose ntekereza ko byaba bituruka hari mu muryango umwana uburyo yarezwemo uburyo yakuzemo n'inshingano gusanga ababyeyi inshingano zarabananiye n'ubundi ipfundo rya byose riri mu muryango amateka mani hari n'igihe mani bigendera ku kigare ati kuki hari ukuntu usanga umubyeyi akumenyeye buri kimwe cyose sibyo akuriye iryo shuri ugeze ku ishuri nta na kimwe wabuze ariko ubu rero n'ikigare sibyo ugasanga binywera amafari abana bakakubwira ati n'umwifari mani ngo uzaza umedita bya danje ukava noneho byarakurangiye noneho wagera na home ukajya wibeta ukikurira ya myotsi
none ukabona home ntabwo uzapfa kumena ngo ubone uko uribona buri kanya ewana ugasanga ugiye imihanda wisunze b'abana biriwe basikaga ibyuma ukavuga ati ni mu nsomye noneho bakareba nturi mu gikundi cyabo rimwe bakaba banakuraburiza ugasanga kugira ngo noneho nawe muri firingi zawe bahise uvuga ati reka nikomereze gutya kandi uvuye home ntacyo ubuze ariko ugasanga nyine tu wishimiye kuba imihanda kubera bya bintu ugasanga yanaruwe n'ikigare abamo ugasanga umubyeyi ari kumarira ari kuvuga ngo umwana arananiye nta kintu wabuze ntawagukubise wenda ugasanga yararuwe n'ikigare ikimurarura ugasanga yararuwe n'ibyo bigare wenda yenda ababyeyi naho tu bijya bibaho ugasanga umwana arikaraze agiye mu rugo abuze icyo kurya avuga ati akayoboka imihanda ati imihanda ngomba kuyigwira sana tu ko ndabona nagomeza kuba mu rugo ngo mfoshe inzara igomeze ibiryo cyangwa ugasanga umubyeyi hari ababyeyi batajya bita kuboneza urubyaro kandi niyo gahunda ni ukuboneza urubyaro byara bake ushoboye kureka ariko ugasanga hari ababyeyi ewana bakibere muri ya gahunda ngo nzabarere ikibana y'ababyeyi nyine babandi bo mu cyaro bo hasi hariya ugasanga wa mwana n'ubundi naramuka aje agasanga ari kurwanira n'ibijumba n'abandi bapeti nka 5 bari kurwanira kimwe akabona biranze ugasanga arikaraza arigendera ugasanga abayeho mu bintu atatekerezaga abantu ugasanga ari muri ayo mateme aho nyine ni bwa bushobozi urabona cya kibazo niyo ibibazo by'umuryango n'ubundi usanga bigaruka mu bana kandi ikintu kinagorana none mu gihe bari mu muhanda kugira ngo bakuremo nabo n'izindi mbaraga zindi nyine ubu baba baramenyereye ariko kubera iki bari abana n'ubundi wenda sinzi mujya kwandika isitori y'indirimbo wenda hari mubasha kuganira kugira ngo mwumve n'impamvu batava mu muhanda buri bundi abana bo barahari benshi tuganira harimo n'abo natwe ubwacu turimo dukura mu mihanda tubajyana mu magati iwacu nubwo nta bushobozi buhambaye dufite ariko mu bushobozi bukeya twe twifitemo abana barahari turimo dukura mu mihanda ariko bari abana iyo umuntu arebye nubwo wajya kuvuga ngo wenda bari kompurike bari abana mbona iyo umuntu abaganirije akabereka ubuzima bwiza bashobora guhinduka abana barahinduka uretse ko inshuro nyinshi babakura mu mihanda mu nzego z'ubuyobozi zikabakura mu mihanda bakabajyana hirya no hino kugira ngo wenda barebe ko basubira mu murongo bigakata kugira kugaruka bisobanuye ko ubuzima babajyanamo baba budahuye n'ubwo bari bakeneye izo nzego z'umutekano muvuga inzego z'umutekano ntabwo bagufata ngo bakujyane mu rugo ni ukugufata bakakujyana kugufunga ngo urenzerereze ntabwo bagufata ngo bakwereke jya ahangaha nibure iki n'iki nukibura uzajya tubaza gusa ni abantu bagufata bakakujyana kugufunga guhanira ababyeyi bisobanuye ko nta bufasha n'ubundi guha ubuzima ni uko kwikiza nyine ni uko kwikiza kugira ngo utagaragara muri uwo muhanda wabo ntabwo nanone baragufata bakakujyana mu miryango ariko nanone nibakujyana mu miryango ubundi bya bibazo wagiye uhunze ntabwo byakemutse ubundi biracyahari kugufata rero bakakujyana mu bigo ngororamuco ibyo nabyo yego ni byiza bitanga support ibyo ni byiza ariko nibure yaba babafataga babajyana mu bigo bitanga support ugasanga nibure nk'umwana avuyeyo yaramenye ubwenge afite umushinga runaka yize abamo aho ngaho wa mwana wa mushinga uzaza umugirira umumaro ariko se nibagufata bakakujyana mu nzererezi none n'ubundi uzagaruka noneho warabaye igisambo ruhame ni hahandi ugaruka noneho tekanike ari ukwiba kandi ubundi utajyaga wiba wenda wagendaga mu mapuberi y'abakire ugatoramo uwo mutsima batayemo ukigendera ariko uzagaruka noneho tekanike ari ukwiba ubwo rero nugaruka ari ukwiba ni hahandi
bazahora buri munsi ugerekana polisi ariko wambara amasaha urumva ni ikibazo gikomeye wenda ubuyobozi bukwiye kujya bureba ukuntu buzajya bufasha abo bana mu buryo bwiza kandi burambye ariko nanone tugasaba n'ababyeyi bakajya babyara abo babashije babyara bazaba umusaraba ubundi tekanike ni ukubyara bakeya abashoboye tuboneho rero gushimira abakunzi bakurikiye kuri Afrizone n'abakunzi ba Spy turacyayibutsa channel yabo ni Spy Rwanda uzayigeraho musange hariho munsi muraza gusangamo link muraza gusangaho indirimbo zitari nkeya bagiye ikibazo n'indirimbo yakubiraje na video ziraje nyinshi turabashimira mwe mudukurikiye wenda mbere ko dusoza munyamubibwira harimo ushobora kuba utakibibuka neza kuko twakoze ikiganiro kirekire byuka nirukanka imihanda nsaba ati nyagasani mfashe irya none simpure na polisi dore yuko ntarasikaganira ibyo kurya by'uyu munsi makuru ya rukore nkurure ndebe ko mbasha gufeya naje nkurikiye igikundi cy'amaniga none nisanze hari ndimuka andateka ndi mukaga nabaye igicibwa mu miryango kubera imyitwarire mfite uwama amahirwe yo kuva muri ubu buzima nagira inama urubyiruko kuko imihanda si myiza broske kwirukanka na polisi nabigize umwuga ahindura ivugiye abanyerondo tipati po murayifata iyo ni ya marine andateka dore ndaruwe igikundiro nyuma ndararuka nisanga ndari biraro nabaye murara mbere kiri by'abandi nazi ko bihana aho nyuze banyitingegera gusa njye gerageza kujya mbere nubwo ubuzima bukimbereye murandurira nk'umuravumba aho nifuzaga kuba kibamba mana mba hafi muri buzimu ngarurimo ve kuri feeling zifaru nkure kuri mugo ndeke kugorana na polisi warahi ndambiwe gereza ndambiwe kugerageza ndambiwe kuyimagerage singikeneye kugera ku muryango ngo bafunge ngo dore ni ry'abandi mwiye kuba mu bandi I need respect both itire kuko ari byo bikwiye pene makena yo man turacyari Spy Rwanda tuboneho kubashimira abakunzi ba Afrizone utarakora subscribe ntugende udakora subscribe kugenda udakora subscribe aba ari ikosa rikomeye cyane kuko bituma utazabona andi mashusho meza nk'ayo y'abahanzi bagezweho turagushimiye mugire ibihe byiza naho utaha ciao ciao